Ikaze inshuti bakunzi ba Rwanda Cinema, uyu ni umwanya wa Evening Love. Evening Love ni ikiganiro kigiye kuzajya gicana kuri Rwanda Cinema, kizajya kigaruka ku rukundo. Uyu munsi rero wakibaza tugiye kuganira ku ki? Nta bindi, ni ibintu 10 wowe mukobwa wibaza uti: "Ese ni izihe criteria nagenderaho mu guhitamo umusore tuzabana akaramata, wa musore watuma ndeka ababyeyi banjye, nkata inshuti n'umuryango, rimwe na rimwe nkaba najya no mu kindi gihugu ari we wenyine nkurikiye?" Njye tugiye kubana muri iki kiganiro ndi Vedaste Nizeyumuremyi. Kimwe mu bintu bya mbere umusore uri mu rukundo by'ukuri akwakira wowe uwo uri we wese, ntagira gutoranya ngo ese ngo uravuga cyane, ntuvuga, ngo ukunda gusenga, ntubikunda. Uwo uri we, wowe uwo uri we, ntabwo biba ari ngombwa ko witera makeup, ngo wambare wenda imyenda migufiya kandi usanzwe wiyambarira imyenda miremire. Nta nubwo agutegeka kwambara uko abishaka, gusokoza uko abishaka. Uwo uri we niwe aha agaciro, arabigukundira kandi akabikubahira. Ikintu cya kabiri rero mukobwa wowe uri mu rukundo ukwiye kumenya ni uko umusore ugukunda by'ukuri agushyigikira mu byo ukora, umurimo ukora awuha agaciro ndetse akagushyigikira. Hahandi rimwe na rimwe uba wibagiwe gukora ikintu ariko akakwibutsa mu gitondo ati: "None gahunda y'uyu munsi imeze ite? Ese urugendo rwawe rurateguye? Niki nagufasha kugira ngo umunsi wawe ugende neza?" Mbese ku buryo aba ahangayikishijwe neza neza na gahunda zawe n'imirimo yawe. Ikintu cya gatatu rero mukobwa ukwiye kumenya ku musore uri mu rukundo bya nyabyo, akuba hafi. Hahandi aba afite inshuti nyinshi, afite abavandimwe benshi, ariko ugasanga umwanya wawe uhoraho arawufite. Ugasanga hari benshi mwagiye muhura, nyamara nyuma y'icyumweru ukaba wajya gushaka nimero ze ukabanza gutekereza ngo harya yitwa nde? Uwo rero uri mu rukundo bya nyabyo nta n'umwanya na muto aguha wo kumwibagirwa, uhora umuzirikana kuko ahora akwitayeho, ahora akuri hafi, akwandikira, aguhamagara, akubaza uko umerewe, mbese yaba ari zose. Ikintu cya kane rero umukobwa ukwiye kumenya ku muhungu uri mu rukundo, ashimishwa no kuba iruhande rwawe. Hahandi muba mwagiye gusenga ntakubwire ngo banza winjire ndaje nyuma, mwaba musohotse ugasanga uri imbere ari inyuma, cyangwa se ugiye kumusura ugasanga arakubwiye ngo kataho, kataho, winjiraho niho ndi. Umuhungu uri mu rukundo by'ukuri aza kukwifatira hahandi ku muhanda, agutwaza igikapu, uba usanga ashimishijwe cyane no kuba muri kumwe, ndetse akanakuratira inshuti ze. Hahandi muhura akaguperezanta akavuga ati: "Uyu turi kumwe yitwa gutya, ndetse niwe nshuti yanjye," ku buryo uba umuteye ishema muri byose. Ikintu cya gatanu rero ukwiye kumenya ndetse ukanakizirikana ku muhungu uri mu rukundo, azirikana amatariki y'ingenzi akomeye mu buzima bwanyu. Aha nshatse kuvuga amatariki wenda mwamenyaniyeho, itariki wavukiyeho, itariki yakubwiriyeho ko agukunda, itariki wamwemereyeho ko mukundana. Ayo matariki y'ingenzi mu buzima bwanyu ahora ayazirikana, akayaha agaciro, ndetse rimwe na rimwe akaba uwa mbere mu kukwifuriza ibyiza cyangwa se mu kukwibutsa icyo uwo munsi ubibutsa mu mateka y'urukundo rwanyu. Ese dukomeza ikiganiro cyacu, tugeze ku mwanya wa gatandatu ku muhungu uri mu rukundo bya nyabyo, ibintu ashobora gukora. Ku mwanya wa gatandatu rero tuhasanga ko umuhungu uri mu rukundo bya nyabyo akora ibishoboka byose mu kugarura umunezero wari wabuze. Aha nshatse kuvuga mu gihe wagize nka stress mu kazi cyangwa se mwagiranye ikibazo mu rukundo rwanyu, rero aba uwa mbere mu ba mbere mu kumenya yuko ubabaye, ndetse akanakora ibishoboka kugira ngo ya nseko yawe nziza no mu maso hawe heza hongere hake. Yes, tugeze ku mwanya wa karindwi rero, ku byo umusore uri mu rukundo akorera umukunzi we ku buryo biba ibimenyetso simusiga by'urukundo rwa nyarwo, rumwe bita akaramata. Ku mwanya wa karindwi rero turahasanga ko uwo musore uri mu rukundo akubaza uko wageze imuhira. Aha nshatse kuvuga ni urugero mu gihe wamusuye. Hari umusore usura bikarangirana no kuguherekeza, akakugeza ku marembo y'igipangu cye, cyangwa se akakurenza isantire atuyemo, cyangwa se bitewe. Gusa umusore uri mu rukundo bya nyabyo, ibihe byose mwagirana, aho waba wagiye hose, akubaza niba wageze mu rugo amahoro, niba utasitaye, niba ntawagutonganije, ndetse akanakubaza niba wageze mu rugo bakakwakira neza. Iki kimenyetso rero ni kimwe mu bimenyetso bikomeye ndetse biranga umusore uri mu rukundo bya nyabyo. Oh yes, dukomeje ikiganiro cyacu rero, aho tugeze ku mwanya wa munani mu bintu 10 umusore uri mu rukundo akora ndetse bikaba ibimenyetso simusiga ku mukobwa ko amukunda by'ukuri. Ku mwanya wa munani rero, umusore ugukunda by'ukuri ntago ashyigikira na gato umuntu ushatse kugusuzugura, ngo uri mugufi, ngo uri muremure cyane, ngo urananutse, ngo urabyibushye cyane. Ibyo byose abandi baba bagenderaho bashaka kugaragaza ko utari mwiza, we abitesha agaciro ndetse akanagaragaza ko ibyo bapinga ari bimwe mu byo yanagukundiye. Ku mwanya wa cyenda rero, mu bintu umusore uri mu rukundo bya nyabyo akora cyangwa se bimuranga, tuhasanga ko umusore uri mu rukundo bya nyabyo rimwe na rimwe atanga impano, kimwe twita surprise, akagutungura. Surprise rero ni kimwe mu bintu byiza ndetse binashimisha ndetse binakomeza urukundo. Aha rero umusore uri mu rukundo bya nyabyo akunda gukora surprise. Twihuse rero ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turahasanga ko umusore uri mu rukundo bya nyabyo usanga ari wowe yizera, ari wowe munyamabanga we ukomeye. Ikibanza yaguze ni wowe wa mbere ubimenya, imishinga afite ni wowe wa mbere ayibwira, buri kimwe cyose apanga, buri kimwe cyose atekereza uba mu ba mbere, ndetse akanakugisha inama. Izo nama ndetse umugiriye akanazikurikiza. Ibyo rero ni bimwe mu bintu 10 umusore uri mu rukundo bya nyabyo akora. Niba ufite umusore ugukorera ibi ngibi maze kuvuga haruguru, uri umunyamahirwe, ufite umusore uri mu rukundo koko. Nk'uko nabibabwiye, ni bimwe mu bintu 10 twari twabateguriye. Ndagira ngo munyandikire muri comment ibyo mwumva twaba twirengagije, kugira ngo nabyo tubirebe neza, tubisesengure, turebe koko ko nabyo byaba bimwe mu bifasha urukundo rwa nyarwo gukomera. Ndagira ngo mbashimire mbikuye ku mutima kuba mwadukurikiye muri iki kiganiro, mbasaba gukora subscribe kugira ngo ibindi biganiro byose dukora mujye mubibona mu ba mbere. Ciao ciao, evening love, nakagaruka, murakoze cyane.